nabyo narazambwira iritsi umuntu ageze ahantu kuzita wiyandikisha twabonye mukuru w'isibo tubona na numuyobozi w'umudugudu baraje baza kudufata mu mugongo barandufasha no mubindi ndibagi bona none abaturanyi banyamata turanyi banyamata umuntu yamaze gucikana tugeze hano Ericini warakibungira hano ntaragira ameza abiri ndetse ni nk'ukwezi kumwe n'utundi dukengeramo ariko abantu banyamata bahise baza turabana turataramana baduha amafaranga yabo baduha ibikoresho turakora tubana neza nyamata nzi ko mufite ubuyobozi bwose mwabwire ko twabashimiye reka nanone ndangirize ndangirize ku bantu badufashije muri by'amafaranga buryo nta rufu rutoya ruhaba abantu twari kututekereza ngo wenda ubwo ari umwana ntibiri mutugore cyane twabyumvaga ko ari nk'umwana mutoya ariko tumenye tutumye kumenya ko amafaranga ari makuru Felicia yabanye neza na Vanessa ubu ngubu twakoze ibintu neza kandi murabibona byagenze neza badufashije ibintu byinshi umuntu wese wagize icyo akora kubwo iki gikorwa cyakorewe ahangaha turamushimira arahandi mukecuru yavuze hari abana dutegereje bahe baza bari mu nzira imfura yiwe n'umuherezi we ntibituma dakomeza kugenda ariko nabo turabashimira na wa muntu wavuye i Burundi umugabo n'umugore nabo turabashimira umuntu wese ndabashe kuvuga hano uri kure n'uri hafi mu butugereza w'ubutumwa kuko tubashimiye kandi Imana ibamugisha reka ngarukira aho ngaho kandi murakoze bahaguruke hari sekuru w'umwana papa Hosea azaragira icyo avuga nka sekuru tuvuga twaje twebwe hano kuwa gatanu hari amagambo yaganiriwe mu gitaramo agenda dufasha kugeza n'uyu munsi haganiriwe menshi agenda afasha abantu ubu havuye hano aba babyeyi b'uyu mwana wagiye ibyo bavuze biduteye izindi mbaraga zidasanzwe mu magambo make yashaka kuvuga ko muravuga hejuru y'uriya mwana njyewe ndavuga ko uriya mwana ni marayika Imana yari yohereje ngo aze kudusura ubungira iramwisuje iramujyanye asuye aba navuga ngo Imana imuhe ubuhungira ze harakoze kubera umwanya dufite mbere na mbere turashima Imana yuko Imana itegira neza kuko muzabivuze yaduhaye uyu mwana yongeye kandi kumwisubiza mu bushobozi bwayo kubwo yari yakoresheje imuduha nibwo ikoresheje kandi imutwara Imana ishimwe kuko muzehe papa Muragwa yabivuze ngo bahuye n'ibibazo mu rugo rwabo natwe twahuye n'ibibazo mu rugo rwacu rwo kwa muzehe Pasteur Shendarake ku itariki 24 z'ukwezi kwa kane bakoze impanuka ari gukora impanuka Imana irabarinda imodoka irashwanyagurika yose ihinduka ubushwambagare barayifata bata muri pubere Imana irabarinda bavamo ari bazima hanyuma ku itariki 30 z'ukwezi kwa gatanu nibwo nakoze impanuka Imana irandinda muri aya mezi yandabira ashize data amaze gukora impanuka kandi inshuro zibiri imodoka zitatu zose zigahita zangirika zikagushwambagare bakajugunya ubu ngubu uyu mwana apfuye twari dufite amasengesho y'iminsi 21 n'umwe turi gusengera uyu mwuka wari uri mu muryango wacu turashima Imana yuko Imana yabikoze uko yabikoze
uyu mwana wapfuye namufataga mu buryo butatu avi yari murumuna wanje yari umwishwa wanje yari umwuzukuru wanje kuba mvuga ngo ni murumuna wanje sinagize amahirwe yo kubana yo kugira abandi barumuna banje tuvuka turabantu umunani abakobwa batandatu n'abahungu babiri ubu ngubu twari tumaze kuba abahungu batanu twese mu rugo hamwe n'abandi bana bavuka na babyawe n'abashiki banjye b'abahungu bose nabafataga abari umuntu abanjye none rero tubuze umwe mbuze imbaraga ariko ndashima Imana yuko tuzamusanga kandi tuzamubona nkamwishwa wanjye yari umwana wa Vanessa mushiki wanjye nkurikira ariko yari mushiki wanjye nkurikira yari umwana twari twarishimiye cyane nk'umwishwa wacu ariko Imana iramwisubije Imana ishimwe yari umwuzukuru wanjye data yari ataramubona nari mpagarariye data kumva mu rwego rwo guha icyubahiro umwana namufataga nk'umwuzukuru kugira ngo impe data icyubahiro yakagombye kuba ari kumuha nawe Imana iramwisubije turayishimiye yuko yabikoze gutyo nababajwe n'ikintu kimwe twari dufite gahunda yo twari twarasabye data aze kumenya haramenye umwuzukuru n'umwe azi babiri gusa kandi twari tugeze mu bana benshi twari twaramusabye mu mwaka utaha yuko azaza akaza kumenya abandi bana twungutse mu muryango ubundi muryango we kuntu wasigaye waguka yaragiye twari tubifite kandi yari yabitwemereye avi agiye ataramubona ariko Imana ishimwe yuko yabikoze gutyo azasigaraza azabona abandi kandi na Vanessa Imana izamuha abandi bana turabyizeye ikindi ndashimira abantu bose badutabaye Imana ibahe umugisha sindobanura uvuge ngo abangaba abaduhaye amafaranga yabo abatanze umwanya wabo ndabashimiye muzehe yabivuze muzehe pasiteri uvuye kuvuga ndashimira abaganga batubaye hafi ndashimira Mireye Imana iguhe umugisha watubaye hafi waradutabaye waradufashije umwana akigera hano i Nyamata kugera agiye i Kanombe twajanye na Mireye ndagushimiye Mireye Imana iguhe umugisha uzafashe n'abandi kuko watugiriye urakoze cyane ndashimira Anne uyu mushiki wanjye kuva avi yarwara hano i Nyamata Anne yamubaye hafi kandi afite umuryango yakagombye kuba arimo ariko kuva kuwa gatatu kugeza kuwa gatanu ijoro n'amanywa Ana niwe wamubaye hafi ndagushimiye Imana iguhe umugisha wagize neza ndashimira umuryango wacu babasinga Imana ibahe umugisha mwatubaye hafi mwarampamagaye mwampaye amafaranga mwatubaye hafi muri ibi bibazo twagize byo kubura uyu mwana wacu Imana ibahe umugisha ndabashimiye mwebwe mwese buri muntu wese waje kudutabara Imana ibahe umugisha murakoze cyamba barenjewe n'icari Imana abikoze ihabwe icyubahiro dushimiye ku bana bacu Imana yafashije bakihangana mwihangane bana bacu bose Imana izabagenera abandi izabishura Imana izabafasha natwe dushimye Imana ku muryango wacu Imana yafashije ni umuryango uhuza kandi ugafashanya nababonye twaje kuba gatanu mbona mwese muraje muradutabaye ndabashimiye bene data Imana ibahe umugisha shimiye imiryango yose iri hano Imana yafashije ko ndababona nkumva ibyishimo kandi uyu munsi utarabukagombye kuba mu ibyishimo ariko mwadutabaye nk'abavandimwe inshuti n'abavandimwe mwaje mukadutabara Imana yo mu ijuru ibahe umugisha shimiye ababana na Kofi babaye kuri murumuna wabo mwagize neza Imana ibahe umugisha
aho tutari turi mwarahatubereye imana yo mwijuru ibaho mugisha ma ugugwe neza imana izakwishura natwe nditwareze imfura turi ba mama wanyu wihangane ni benshi batareze imfura ariko umunsi tutazi imana izakwishura imana izakuriha ukomeze wihangane nihanganishije imiryango yose umuryango washatswemo n'umuryango wacu imana ibafashe ibakomeze amen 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 batubwiye kuvuga amagambo make kuvuga make kugira ngo namukuru wanjye agire icyo avuga nawe afite byinshi yavuga kuri yacu ndashimira imana ko twabashije kubana navi kuva ku ntabwo ari umunsi yafashwe ni umunsi ahubwo baraye bageze mu bitaro njye twabanye Nyamata turakomezanya n'i Kanombe twari dufite icyizere twabonaga arwaye ariko tubona atarembye tukajya ahantu tukiherera tugasenga ndetse ngatanga n'imihigo ngo Imana nimukiza hari byinshi tuzavuga ariko mu bushake bw'Imana nk'uko batubwirije ntigigisha inama ntigibaza ngo mbigenze gute ntigivuga ngo muramukunze iyo yimukunze cyane kuturusha igikora ubushake bwayo shimye Imana rero ko ari ubushake bwayo bwabaye nubwo imitima yacu yumvaga imukeneye shimye Imana ko yagiye ndashimira cyane umuryango wa Eritsiye afite umudamu w'umukristo umwana we akimara kurangiza yarababaye ararira ariko aransaba ngo mamarazi bajya banyita mamarazi ariko amazina nitwa Mico Anne ngo mamarazi ushobora kumbabarira ukanyerekaho umwana ari kabasha kumusengera kamuhesha umugisha kuko twabanye igihe cyiza ndamubwira nti ngwino mukwereke aragenda Vanessa yavuze amagambo ndatangara ndavuga nti uzi uko abantu ari abakristo bucece asengera umwana we amuhesha umugisha arampumuriza kandi ari njye mukuru Imana yo mu ijuru rero imuha umugisha kubw'ubwo butwari hari abenshi muri twebwe batajya babibasha ahubwo bakabaho kuvuza induru no kwiganyira no kumva ko bicitse ariko nshimiye muri umuntu wanjye cyane kuri ubwo butwari yagize njye nasenze akimara gucikana ariko nasenze amagambo ntazi n'ubu sinzi neza ko navuze amagambo mazima ariko nakurikiranye isengesho rya Vanessa ndatangara mu by'ukuri nshimye Imana kuri ubwo burere bw'ubukristo kandi nzi neza ko nawe akomeye uko muri kumubona arakomeye yizeye ko umwana we yagiye mu ijuru kandi umunsi umwe bazamusanga hamwe na Eritsiye Imana rero ibaha umugisha kandi mwarakoze cyane abatubaye hafi abaduterefonaga buri munota abaduhaye amafaranga y'ibyo dukeneye Imana yo mu ijuru ndashimira Imana kuri uyu munsi mukuru wa Avi nk'uko bagiye babivuga Avi yari inshuti yacu cyane twakunda kunyihanganje habaye kwa kabiri Vanessa arampamagara ati mama ganza umwana yarwaye ndamubwira ati jya kwa muganga kuko najyaga nkunda kumukurikirana kenshi kamubaza uko yariye kamubaza nimba rutuyo kabimeze gute ariko nka ari kurya ariko umwana utarakwiza umwaka kugira ubuyoka ntabwo byakundaga kubaho aragenda ageze kwa muganga arambwira ati umwana arimo aragagara amaguru n'utuboko tukagagara nijya kwa muganga aho haba hopitali kubera ko bakicimukira hano ntabwo bari bahamenye aragenda hari Nyamata ahageze aravuga ati n'ubu umwana ameze nabi ndabahamagara mpamagara Anne ati gira vuba vuba ujye kwa muganga Vanessa umwana yarwaye aragenda abuke Anne aragenda baraharara buke mu gitondo ndambwira ati ni mugende mu shake transfer ati twahamagaye bahamagaye Sashka babuze imyanya bahamagaye Kanombe nta myanya ihari atari ku mwana arababaye ndababwira ati rero nimba mu bashaka mama prive umugabo yari ari mu rugendo abarahageze nari mvuze ngo nze ndamuhamagara ati ndaje umwana yarwaye wa Vanessa mubwiye arambwira ati buretse mpagere aragenda ahageze nawe aradufasha tuza kubona transfer i Kanombe bageze i Kanombe umwana babasha kumukangura noneho barambwira ati umwana abashije kwitsamura ati kandi aranarize mpita mpimana icubahiro ati Imana uhabwe icubahiro ava arakize nimba yitsamuye akanarira noneho bamukoraho akumva atarakize ibizamini se batanze bimeze gute ati bizamini nta kintu byafashe
ni byose biri negative bagiye gu baravuga ati kizamini gisigaye nukureba ikizamini cyo mutwe kuri scanner bagiye yo baza gusanga umwana ngo afite amazi hafi y'ubwongo yego basanze umwana afite amazi hafi y'ubwongo ubwo hari hageze kuwa kane nimugoro batubwira ngo umwana azabagwa kuwa gatano noneho rero buke kuwa gatano ninjoro saa 8 umwana ararangiza hanyuma mbere yaho Vanessa yari yazanye umwana ibutareni yakoreye ihuye ndamubwira ngo turi kureba uko umwana ameze cyewe nabona n'ubu yarageze ashaka guhagarara nono rero aseka nono nashatse no kumukorera test ngo ndebe uko ameze nimba umwana ameze neza nkamufata nkabwira nyina ngo tega amaboko umwana gusange tukatega amaboko ari abantu batatu n'abana banje akagira gutye akozwe neza akakurikiranwa mbere y'igihe ariko byafashe icyumweru kimwe umwana baragiye icyo kintu cyaratubabaje cyane twebwe bakuru ananiwe byibuze ngo ari nge umwana wanje apfa byibuze cyangwa uwundi ariko Vanessa mutoya ni wupfushije koko mu byukuri numvaga Vanessa atapfushe nkumva kuko Vanessa ari hasi cyane n'umwana numva ahubwo ngewe cyangwa abantu bari umuntu banje dufite abana batatu bangahe byibuze ari twebwe byari kubaho ariko Vanessa ntapfushe ariko rero Imana yari yahisemo Davian ngo abari witwara kandi yari yaduhaye nk'umushitsi aza kudusura munyihanganiye mvuze amakuru yose kugira ngo mwumve n'uko umwana yarwaye ni icyumweru kimwe umwana yarwaye ariko nta kintu tutakoze kugira ngo umwana atabarwe kumvaga twatanga ibyacu kugeza uwumva nirije mu pronotion numva ko muri twebwe bakuru ari twagombaga byibuze kugira ibyago ariko umwana muto ntagire byose n'ibyabiduhaye kandi n'ubute niyo yabyisubije dukomere kandi nabana bakomere tuzabona abandi bana benshi kandi nawe tuzamusanga mu ijuru Imana ihabwe icyubahiro izina rya babo umuvandimwe na bavandimwe hano bashaka gusoma ijambo riri mu bwiriza karindwi verset ya kabiri aravuga ngo kujya mu rugo rurimo imiborogo biruta kujya mu rugo rurimo ibirori kuko ivyo ari byo herezo ry'abantu bose kandi ukiriho azabihorana ku mutima we iri jambo barangirizeho bivuga ngo ukiriho azabihorane ku mutima we nkurikije ibyavuzwe byose kandi yose mwagiye mwumva ku birori by'ikiriyo bimeze nk'ibi ngibi nibwira yuko Imana ishaka gutanga mesaje ikomeye cyane n'ababyeyi barakomeye kubera yuko bafite ibyiringiro nk'abantu bazongera kumubona kandi koko niko bimeze rero ndatinze twashaka kubihanganisha Imana ibahihumure Imana ibakomeze ibingibi ni inzira ya buri muntu wese nk'uko umwami wacu yayiciyemo nawe dufite ibyiringiro yuko abacu badusiga tuzababona igihe kimwe ko natwe niyo nzira tuzanyuramo hanyuma twashaka no gushimira abantu bose badutabaye Imana ibahe umugisha Imana ibagirire neza mwakoze cyane buri muntu wese tutavuze mu izina rya buri muntu turabashimira bivuye ku mutima mwarakoze kandi murakoze kumeza kudushigikira murakoze cyane kandi duhita tujya ku irimbi irimbi ryacu riri muri mbyo hagati y'amayange na urenze mayange muri rusange umuntu udafite imodoka yakwihutira kuri iyo modoka izo modoka akabasha kubona ubufasha ariko nanone twibutsa dusaba ko abantu bafite imodoka zabo giti cyabo ugira abantu twara kugira ngo tworoherezanye mbese muri izi ngenge dusezera rero turanyura hano hari protokole badufasha turasaba umushumba umuryango wa Heritier n'abashumba bari hano aba umuryango wa bugufi bakuru na barumuna ba Vanessa bari hano abavaga bavuye hano barajyamo imbere hariya barabereka aho bahagaze abandi twese turanyura hano
munsi umusaraba umukiza Yesu niyo nifuza rwose uhora mpagaze Amen. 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 Am
tubasengere kubwihumure kandi tubasengere Imana nanone bashumbushe. Data mu izina rya Yesu. Urakoze Imana kubihe. Alleluia. Prasenze, ugaragare muri iki gihe, ugaragare muri iki gihe, turabasabiye mwami kubashimishe, uzongera ubasize, uzongera ubasize umuryango wa Yobu wongera gushibuka, turasenze ngo nabo bazongere bashibuke, banezezwe n'ibyiza uzabagirira, ubahe abahungu n'abakobwa kubw'imbaraga zawe, uhereye none mwami amaraso yawe batwikire, atwikire ubuzima bwabo. Nami dushinganishije inda yabo, dushinganishije urubyaro rwabo, basenze mwami ngo ubahe production kubw'imbaraga z'ubushobozi bwawe. Kandi mwami ubahe abana bazima, ubahe abana bataraga kubw'imbaraga z'ubushobozi bwawe. Natwe tuzishimana nawe, tubonye wongeye kubashumbusha, kandi umubabaro wo mu mutima ari wowe uwomoye, agahinda ko umutima ari wowe ukomoye, umubabaro ni wowe uwumaze. Nami tugenda n'ubundi turasenze mugendane natwe kugeza ku irimbi kubw'imbaraga z'ubushobozi bwawe, reka ukomeze kugendana natwe ubushirize yo kuduha ihumure nk'uko twari gusabye. Urakoze kumvise gusenga mu izina ry'umwami wacu Yesu. Come si? Allora, io mi sono capito il mamma profetico, come fai a vincere? Non è vero, non è vero.
umunsi avuka ngo yarishimye cyane umunsi umwana avuka ariko kuba imana yakunze turabashimiye mwese abantu bitanze abantu babonetse bose umuntu wese uri hano abari ku ruhande rw'abaheto abari ku ruhande kuko abo banyana papa uwo ari we wese turamushimiye icyo navuga kuri iyo vi ntabwo nari muzi ariko ikintu kimwe gusa nibuka avuka mushiki wanjye umwe yarambwiye ati nibuka ko wapenze na muragwa ngo uzotanga kuzara undi muhungu uzokurikira zo bizara abakobwa rero abigiye yavutse nasaga nkaho nsinzwe muri njyewe kubera ko numvaga ko muragwa atangiye abahungu ari n'abazarangirizaho ari byo uzokurikiza abakobwa kubera ko twari twaravuze ko mama yabyaye abahungu babiri umwe muri bo abyara abakobwa nkaho yabyaye undi muri bo abyara abahungu nuko twari twarasezeranye igihe na muraba abyara yavi igitangaza kiraba abantu barishima nyine muri make nkajya numva nanjye ndamwishimiye ariko gamwumvaga abakobwa gabaje iwanje ariko kanabona abana kandi barakunda muri iyi si iyo umuntu amaze gusobanukirwa ikintu bita ngo iki kintu cyabaye kubw'impamvu runaka hari impamvu Imana yakunze abi hari n'impamvu izamushungusha uruta abi ntawamenya wasanga wenda ari inzira y'amahasha ntawamenya wasanga ari inzira y'ibindi byiza biruta ibyawe muri make dushimiye abantu bose dushimiye ku ruhande rw'abaheto dushimiye ku ruhande rw'abasinzira bamavukamo ikeka nabo batabaye ba mamudogo bashaga pamdugo ntabwo navuga izina rya buri muntu wese kuko ntabwo nemerewe ryo ntabwo icyo kinyabupfura nkigira gice cyo kuvuga amazina ariko nimvuga pamdugo umuntu uzi ko ari hasi ya papa yiyumve kumushimira nimvuga pamkuwa umuntu uzi kuri aruta papa yumve kumushimira nimvuga shanga
urumva ko ari shanga wacu wese kuri ndamushimiye turashimiye abantu bose dushimiye abakwe ba papa badufashije mu rugendo dushimiye ndetse kugezana n'uyu munsi kugezana n'uyu munsi sinzi aho amafaranga ya taxi avuye kandi nari nyafite ariko mbonye umuntu ashingirije ngo n'amafaranga ya taxi iyo ni famiye turimo turayishimiye sinyamboneka cyane muri famiye sinyibamo cyane ariko nzi ko ari abantu benshi icyo ni cyo kintu nzi ndayishimiye rwose mwumve ko mbashimiye ntabwo ngira ijwi rirerire cyane ariko ndagerageza kuri nabonye ko byari organize neza sibyo yanyuze mu bantu barabitegura bigenda neza ndashimira umuntu wese uri hano mfite umuryango wanjye mvukamo n'umuryango umaze neza kuko yakoze ibishoboka byose kugira ngo bigende neza sibyo hari amajwi yatangiye kumva ngo n'umwana mutoya ngo bizaba ari ibintu bitoshye sibyo ariko hari umuntu mukuru kuri twebwe hari umuntu mukuru kandi namwe ndabizi ko nabonaga ko ari umuntu mukuru kuri twebwe nk'urwo rwego rero ndabashimiye uburyo mwitanze baduherekeje abadusuye abagize icyo batanga icyo ari cyo cyose imana ibaduhe umugisha kandi natwe turahari ku bwanyu murakoze imana ibahe umugisha mbere yuko ninjiye muri urwo rwego reka mbanze ntange pole kandi no guhumuriza umuryango w'abana muragwa na Vanessa mwihangane cyane kandi ndabashimira by'umwihariko basanze mukomeye ko ntabitekerezaga biragaragaza gukomera by'umwihariko Vanessa Paul Sanumanani nongera nihanganishe umuryango wa Grand Frere Elia twaravuganye arimo kuza n'abandi bose reka nsaba abantu bari inyuma tubane mureke gukorera mu matsinda atangazo n'ibindi urupfu rw'umwana mwararwumvise muratabara mwagize neza cyane turabashimiye mu buryo bumwe n'ubundi imiryango itandukanye abantu batandukanye abato n'abakuru abavuye kure abavuye hafi abashamikiye kuri Muragwa n'umugore we abashamikiye kuri Eliase ba se wabo ba sebukwe bande mwese mumaze kumva inkuru mwaratabaye urupfu ni rubi urupfu rutera icyangiro urupfu rutera ubwoba urupfu rutera umwijima ariko umwijima w'urupfu n'icyangiro cy'urupfu abantu nibo baruvanaho barabisaranganya bagahumuriza mu by'ukuri umuntu agahumurika nk'uko turimo tubona aba bana bahumuritse ni ku bw'izo mpamvu rero mu izina ry'umuryango turabatangariza ku mugaragaro ko ikigandaro twari dufite cy'umwana wacu witabye Imana uyu munsi turagisohoje abantu bagiye bigwa mu mwanya bakaza bari bagize igihe batari mu mirimo mu by'ukuri mu buhoke mujye mu mirimo ariko gusura ntabwo birangiye kuko urabona ni n'abana bakiri bato bakeneye kwegerwa usibye n'abato haba n'abakuru kurya bagikeneye kwegerwa rero turabatangarije ku mugaragaro ko ikigandaro gisoje uyu munsi cyongeyeho turabatangariza ko avi atakiturimo tutakimufite mu muryango yadusize yagiye nsoza reka nongere mbashimire mbabwire ko mwakoze cyane uza kudufata mu mugongo uza gukomeza guhagararana natwe itangazo nsohorejeho rya nyuma abagabo bose bagize umuryango w'iwacu mujye gusigara tuganireho gatoya hari ibibareba dushaka ko munoza murakoze bifurije ibihe byiza kandi mwarakoze turabashimiye cyane mugira amahirwe y'imana